Tubahaye ikaze mu kiganiro umuco mu iterambere mugezweho nanjye Nyirabahire Marie Constantine. Ni ikiganiro kenshi kigaruka ku ndangagaciro dusanga mu muco wacu w'Abanyarwanda dukwiriye gusigasira kugira ngo twubake iterambere rirambye rishingiye ku muco mu muryango nyarwanda. Umuryango nyarwanda ugira umuco kandi umuco urakura, umuco uraguka, hari ibyo dutira, hari umurage, hari ibihangano, ibyo byose dusanga bikubiye mu muco. Rero umurage nk'ikintu kinini kigize umuco, hari ibintu byinshi bikubiyemo. Niyo mpamvu uyu munsi nifuje kugana Centre Kimezamiryango kugira ngo tubashe kuganira, kugira ngo tuganire ku uburyo basigasira bimwe mu murage dusanga mu murage dukomora ku batubanjirije, uburyo babisigasira mu buhanga buhambaye butangaje utasanga ahandi. Rwose ntimujye kuri nyakira amashusho zanyu kugira ngo murebe ibyiza bitatse aha hantu, murebe ubuhanga bw'ibintu bibungabunzwe ahangaha dusanga mu murage wacu nk'Abanyarwanda. Wasanga ufite umwana utazi agacuma, utazi icyo kirago, utazi iyo mbehe, utazi isekuru, utazi umuvure, utazi isinde, utazi imyambi ndetse n'amacumu, utazi imitana. Hari ibintu byinshi dusanga nk'ibikoresho nk'umurage wacu dukomora ku batubanjirije byifashishijwe mu buryo butandukanye mu buzima bwacu bwa buri munsi nk'Abanyarwanda, ariko mu muryango nyarwanda abana batabizi kandi n'Abanyarwanda. Iyo umuntu atamenya iyo ava ntamenya iyo ajya. Uyu munsi rero nifuje ko bamwe muri twebwe tutabizi tubimenya. Ntimugere rero kure, tubashe kuganira muri kino kiganiro. Murakoze cyane. Mbega ubwiza bw'aha hantu! Aha ni mu marembo y'inzu ya Kinyarwanda. Hari abana batazi uko inzu za Kinyarwanda, hari n'abakuru wasanga batazi uburyo zari zubatswe, ariko aha ni mu marembo ndimo kwinjira. Nubwo byinshi nanjye ntabizi, ariko nzi neza ko hari abantu bafite ubumenyi ndetse n'ubushobozi mu kubisobanura. Buriya nituhabasanga baradusobanurira. Mbega ubwiza, mbega ibintu byiza. Abakurambere bacu babaga ahantu heza, babaga mu bintu byiza. Reka mbatera amatsiko, reka ngereyo namwe murabimenya. Uraho mwaho neza? Gira amahoro? Ni amahoro. Uraho neza? Ndaho ni amahoro. Nuko ikaze. Murakoze cyane. Yego. Murakoze kuduha ikaze. Ikaze rwose muri isanga. Murakoze cyane. Turabagendereye muri uyu mugoroba. Yego. Twumvaga dufite amatsiko yo kumenya ibintu mu bungabunga hano. Twamenya amakuru ko mu bungabunga umurage ushingiye ku muco n'uburyo muwusigasira mu buhanga bwihariye. Turavuga ngo tuzaza kubasura, nicyo kitugenza. Murakoze cyane, ni byiza. Natwe tubikora twashaka gutera abantu amatsiko, none amatsiko yabaye menshi. Bishirwa ushinguye ikirenge uza kudusura. Ikaze rero muri Kimezamiryango, aho ikipe y'abashakashatsi imaze igihe tugerageza kubungabunga no gusigasira umuco nyarwanda. Impamvu yabiduteye ni uko umuco nyarwanda waje gucikamo igikuba. Hari mu 1900 igihe abazungu bazaga mu gihugu, basanga igihugu gifite umuco, basanga gifite umutekano, basanga gifite ubukungu, gifite uko kibayeho. Mu by'ukuri rero kuko bari baje mu bukoroni, byinshi bagomba kubipfobya. Bazanyeho n'amadini. Amadini agenda avuga yuko hari ibishenzi, ari amashitani, ari ibimana basenga bitagira iyo biva n'iyo bijya, babisimbuza imana ya Isiraheli. Urumva imana y'Abanyarwanda ubwo ibitaye agaciro, ibisigaye bikaba ngo kuraguza, guterekera n'ibindi by'amafuti. Ubwo ibyo birangiye, haza kuza intambara hagati y'Abanyarwanda za 59 za 94 n'iki. Umuco ugenda
wikubita hasi usandara ubu urakivurira. Aho tuboneye abayobozi bashya bakunda igihugu batangiye kureba uko bawuzahura, byatumye rero mu by'ukuri natwe tureka ibindi byose twiyegurira gushaka ko twabungabunga uyu muco udatakara, cyane cyane ko ibisokuruza ni bizaza bizasanga utakiriho. Ubu rero umuco warangiritse cyane, wataye agaciro wari ufite ku buryo n'abariho ubu ngubu bibagora kubisobanura. Byumvikane rero ko twagize amahirwe turarokoka mu bantu bandi, twe turabakera muri za 50 twarabibonye, tuzi ibyo ari byo, tuzi ibyo tuvuga ibyo ari byo. Aha rero nakubwira ko ikibazo cyabaye nuko abaje gushaka kuzura umuco no kugira ngo wongere ubeho banagerageze kuzana inzu z'umurage werekana iby'umuco, kuko umuco ntabwo ari ibikoresho, umuco ntabwo ari ibyo ubonesha amaso. Twe turabashakashatsi mu bitagaragara, niyo mpamvu twamenye ko hirya y'ibikoresho, hirya y'ibyo tubonesha amaso, hari ibitagaragara. Ndaguha urugero, iyi nzu ifite ibisobanuro byinshi cyane. Ushobora kwandika ibitabo, ukandika za library nyinshi cyane uvuga inzu ya Kinyarwanda gusa. Iyi nzu ivuze byinshi, n'amazina hari ubona handitse inkomanizo z'umuryango, hakaza ikibero cy'inzu, hakaza igitabo nk'uko ukibona gutya, urumva n'inkingi ya Kanagazi. Urumva rero byose bifite icyo bivuga, kandi ntabwo iryo jambo rya gusobanurira. Umuco rero burya ubarirwa mu bitagaragara, umuco uba mu bitekerezo, kuko umuco uba mu bantu, kandi umuco uba mu mutima, ntabwo uba mu mutwe, ntabwo ari imibare, nta nyungu zindi zibamo. Ndaguha urugero, hari nk'uko iwacu bavugaga imfura z'i Rwanda cyangwa ikinyabupfura. Ubajije umwana w'ubu yakubwira ati byose ni ibiki, kandi wabaza umukobwa we bati ibi ni ibi. Icyubahiro, ibyo byose ni ibintu byari bifite agaciro bikomeye cyane, ariko byari bifite uko bifatwa kandi bikigishwa. Byumvikane rero ko habaye ikibazo kibaye gikemurwa mu buryo bwa kijyambere, tutagombye gushaka kureba neza uko ibintu byari bimeze. Urakoze cyane papa, nukuri rwose twakiriye neza, kandi ndumva tuje twisanga n'uburyo udushoye mu kiganiro rwose neza, uduha imvo n'imvano yuko byatangiye bikagenda bitakara, mwe mukaza kugira umutima, kuko umuco uba mu mutima, mukongera mukabizura, mukagerageza gukora aha hantu nk'uko n'ingoro mu buryo bundi bazikora. Ni ibintu byo kwishimira. Rero ntago nakwibwiye cyane, nta nubwo naje ndi njyenyine, nazanye n'abasaza banjye n'abarumuna banjye, kuko hano tuzi neza ko hari ibintu byiza. Nge nitwa Nyirabahire Marie Constantine, nazanye n'abahungu banjye bagusuhuza, nibegire hino bakuramutse, amahoro bakwibwire. Bakwibwire. Amahoro, uraho? Nitwa Mwitende Abdul Karim, mwene Mpeza Miga Abdara, nturuka mu Ruhango. Komera. Guma. Nanjye banyita Iradufasha Alain Marcelin. Yego. Mwene Mpamije Jean Dodi. Amazina asanzwe y'ubuhanzi, bakera habagaho n'abahanzi, nitwa Buringuni. Nuko no umuvandimwe wanje bamwita Burikano. Buringuni na Burikano. Agaho mu muco wako akantu wako. Ahantu ho akaba heza cyane nahabonye, bisaba kuba ufite akuka ukaza ukahareba neza uko ni hagari cyane, kandi ibi bintu ni byiza cyane uko biri kose.
hari ikintu biri gusigira urubyiruko ubu namenye ingabo ngo ni ibiki waragiye ubyandika horohereza abantu umuntu asoma akamenya ngo iki ni iki ngiki inyamaswa twabonye byinshi mukomeze mudusobanurire neza tugende tumenya imva n'imvano rwose murakoze cyane reka kibasha komeza kubaza ibintu by'abanyabwenge twe byaranze ntabwo byanze muri musoma muzenguruka ahantu hose mubireba mukanya araza kubaha n'ibibazo kuko ntabwo twaje kugira ngo mutiga ugomba kutubwira isomo mu kuya ahantu bambwiye ngo ntugende wenyine ngura tujyana utugezeyo natwe tumenye ibyo bintu wababwira agacuma bati ibyo ni ibiki wababwira imbehe bati ibyo ni ibiki wababwira uti ingabo bati ibyo ni ibiki ati twebwe tuzi ingabo z'u Rwanda ariko hari n'ibindi bitwa ingabo bakoreshaga bakinga wavuga ati icumu bati icumu si icumu ryakora iki hari imbunda nibazi ko u Rwanda rwagutse kubera iki ariko kugera aha hantu nzi neza ko barataha bafite isomo bahakuye kandi bakazadufasha no kugira ngo abandi banyarwanda babimenye b'urubyiruko bangana nabo niryo tsinda twajyanye bose uko ari urubyiruko twaje kwiga umva rero mu by'ukuri biragora kwigisha umuco kuko ari wo ugize abantu ntabwo byoroshye kugira ngo wigishe ikikugize ubundi hari ikintu mu kinyarwanda bitaga ingizi yari inka yabanaga n'imfizi y'umwami mu by'ukuri rero iki ni ikintu nk'uko natangiye nkubwira cyacitse kiracika gicibwa n'abakoroni gicibwa n'intambara zagiye zigwirira igihugu cyacu bituma gitakara kigenda gisigara inyuma cyane cyane ko mbere bikiriho nta burozi twari twarabonye uburozi mvuguze ubwo ari bwo ni amafaranga ni inyungu z'amafaranga rero ni ukuvuga ngo iyamba hari ikintu kizana ifaranga wasanga cyitaweho kuko gifite inyungu z'amafaranga nyamara inyungu zikomeye n'iz'umutima nizo kumenya icyo uri cyo ubundi tuvuge umenye kuri imfura ntabwo wahemuka ndabeshya ntabwo wahemuka umenye ko uri imfura ntabwo wasuzugura abandi noneho rero umugore yakubaha umugabo afite aho abica ariko urumva batangira babimwigisha kuva akiri umwana bakamuzamura kugera abaye umwangavu bakamuzamura kugeza igihe azashakira nawe akajya kungura umuryango ariko icyo kintu kimurimo ni ukuvuga ikimurimo n'icyo ari cyo ariko ntabwo ari ibikoresho ni ibitwibutsa bijyana na wa muco kugira ngo bigire ikimenyetso nk'uko ubona inkangara hariya nk'uko ubona ibiseke nk'uko ubona ibindi ariko inyuma y'icyo bihagarariye niwo muco uwo muco rero w'igihugu niwo wubaka igihugu kuko uba mu mitima kandi uba ahantu hose uba muri bose uranyumva ndakumva cyane ubwo rero twaje kuzana ibindi byaje ngo byitwa amajyambere bizanamo ikintu mu rubyiruko hazamo ubusongareri hazamo noneho kwambara iba ari impenure biba ari ukwambara iki abakobwa baza bati ibi n'ibi kera twebwe turi bakuru tubyiruka twabonye umukobwa wambaye ipantaro bwa mbere induru ziravuga agasozi karahurura ngo umukobwa yambaye ipantaro ku buryo rero mu by'ukuri bwari ubwa mbere babibona ibyo byose rero by'inzaduka byagiye bitambamira umuco ku buryo ubu ngubu umuco usigaye mu nzu ndangamurage mu nzu ndangamurage ni nk'ibimenyetso byo kugira ariko wagombye kuba mu mitima y'abantu mu mibanire yabo mu migendanire yabo mu misangirire mbese mu buryo bagira umuco bubaha bagira ikintu batinya yajya guhemuka agatinya yajya gushaka kwiba yajya kubeshya agatinya kuko wa muco umurimo ubwo rero urumva niba mu miryango habuze umuco umwana azavukira muri bwa busongari azavukira aho ngaho mu ishuri bamwigisha imibare bamwigisha za siyanse ntabwo ari bibi ariko ikibazo
ishingiro ryabyo rero ko byagomba kuba ari mu mutima. None se papa urakoze cyane no kubisobanura neza ku buryo n'umuntu rwose udukurikiye ari kumva ko ibyo twatekerezaga bamwe muri twebwe nkanjye cyangwa se n'urubyiruko yego ku bigaragara tubona ariko mu by'ukuri hari ibitagaragara bigaragara mu bigaragara ari byo tubwira ko umuco ari uwo mu mutima ukwiriye kugaragarira mu muntu. Navuga ko bisa nk'ibikubiye muri za ndangagaciro dusanga mu muco wacu, harimo ubwo bupfura, harimo ubwo busabane, harimo uko gukunda igihugu, harimo uwo murimo, harimo ubwo bumwe. Uyu munsi ukaba bitagaragara mu muryango nyarwanda. Mwebwe nk'abantu batubanjirije mubona ari iki gituma nk'umuryango nyarwanda ikintu gisa nk'umuco gikiri hasi tugereranyije nk'uko byari bimeze mbere? Mubona ari iki kibitera? Mu by'ukuri nakubwiye impanuka zabaye ziriya z'ubukoroni n'intambara zabaye mu gihugu zishe ibintu byinshi cyane, zishe ibintu byinshi koko. Mu kubizura rero hagomba ababyumva, hagomba n'ababikunda, hagomba n'ababyitangira. Urumva rero mu by'ukuri abantu bakorera hari inyungu, icyo atabonamo inyungu ntabwo baba bari bugikore. Nibyo byose usanga ari abakozi bahembwa, babihemberwa, bagashakamo amaramuko, ariko atari urukundo babikunda. Ndaguha urugero, ibikoresho bya kinyarwanda byinshi cyane byari mu biti. Uranyumva? Ndakumva cyane. Ese uko ubizi ko hari ikiganiro twakoze ubushize ku bimera, usanga abantu bazi agaciro k'ibimera ari bangahe? Ni bake cyane. Ibiti ni ukubitemagura, ni ukubicana, ni ukubibaza, ni ukubigira gute, ni ibintu biri aho by'ibintu nyine by'ibintu. Ariko urebye ibiti ni ibiremwa, ni ibiremwa Imana yaremye nk'uko natwe twaremye, biriho nk'uko turiho. Reka nguhe ikimenyetso gikomeye. Kuva umwana avutse atungwa no guhumeka. Wamubaza akazarinda asaza cyangwa ava mu mubiri, aho nta segonda yashira nimwe adahumetse. Wamubaza icyo ahumeka akakikubwira? Biragoye. Azi icyo ahumeka ari byo? Azi ko icyo kintu gituruka mu giti? Twese tuzi ko ari umwuka. Uturuka he? Benshi ntabwo bazi hano. Ubyarwa n'igiti. Harimo bizi mbwa rubyiruko mwe. Ubyarwa n'igiti, uturuka muri biriya bibabi. Buri nguni wari ubizi ko umwuka tuhabwa n'ibiti? Tuhabwa n'ibiti. Ubwo ndabimenye. Natwe umwuka dusohora bikabitunga. Umwuka wa karubone twe dutungwa n'uwitwa oxygene, ariko umwuka wa karubone ukajya mu biti kuko nabyo birawukeneye. Noneho iyo magirirane nituma tubaho. Urumva rero icyo ni ikintu twakubashye, ni ikintu twahaye agaciro, n'umwana muto yaje agahita bimenya. Ariko biba heza babishyira aho ngaho ngo muri za siyanse n'ahandi, ariko wa mwana ntamenya ko cya giti cy'umuvumu kiri wabo, amenya ko cya giti cy'icunga n'iki atari ukwera icunga gusa, ahubwo ibibabi byacyo bifite akamaro ku buzima bw'abantu. Ibyo ikintu rero igisuzugwe gita agaciro. Noneho bakagenda bagafata reba nk'umuvuri kugira ngo bazawubaze, kubera ko mu by'ukuri nakubwiye ko umuco uba mu mutima. Umuntu wabibonanye ise na sekuru aravuga ati ibitoki byanjye sinzaburaho myengera, nzabaza umuvuri. Ibiti biba bihari, akamenya uko bawubaza, akamenya agashoka kabikora, akantu kabikora, urumva kabaza imivure n'iki, akawushyira hariya akawutunganya nk'uko hano mubona uhari. Bishaka rero kubwira ngo umuco ni cya gitekerezo kimurimo cyo gukemura ikibazo akoresheje ibimukikije. Urahumva? Ndabyumva cyane. Twe rero twashatse kubishyira mu mabuye, dutegereje ko ibisokuruza bizaza n'ubuvivi n'ubuvivure buzasanga bikiriho. Nicyo cyatumye tubishyira mu mabuye, ariko byaturukaga mu biti. Ntabwo ari byo gusa. Urabona nk'isinde abashumba bitwikiraga, urabona nk'ingabo, urabona nk'icumu, urabona ishoka, urabona ibiseke, urabona inkangara, urabona biriya byose byarabohaga. Aho rero ni ugukunda umuco no kuwubaha, no kugira ngo ukuremo ibikoresho bigufasha.
urahumva ndabyumva cyane inkono zarabumbwaga urumva inkono zarabumbwaga zikabumbwa mu ibumba ibindi bigakorwa urumva rero mu by'ukuri natwe twaje kuvumbura ubushobozi bw'amabuye tubishyira mu mabuye kugira ngo tubibungabunge abazaza bazashobore kubisanga. urakoze cyane papa mwakoze neza mukora ibintu byiza nkurikije uko ndi kubireba ahangaha kandi mushyiramo igitekerezo gikomeye kugira ngo mukure ibintu mu giti nabwo n'ubundi bwenge iki gitekerezo cyavuye hehe kugira ngo mutekereze ko iki nubwo ari igiti kuko urebye ukuntu ruriya rugo rumeze urugo narebye wagira ngo ni urugo rusobetse neza nk'ukuntu basobekaga ingo zo hambere bakoresheje imbingo kandi ndabona ari amabuye. Ibi bitekerezo nubwo ari ubugeni n'ubuhanzi ariko ndashaka ngo mumbwire mu ndiba y'umutima byavuye kugira ngo uvuge ngo ndabikura mu giti mbishyire mu ibuye abazaza ntakiriho bazabona ibi bintu. Icyabinteye cyane ni uko ndi mukuru mu myaka 76 mfite njya nkunda kwisekera kubera iki njya nkunda kureba nisekera kuko usanga abo b'imyaka 40 b'imyaka 50 usanga nibo bafite ijambo de rero nsanga nta jambo nagira nta nuwo nabwira ngo anyumve ndavuga nti reka njye kuvugisha ibitavuga reka njye kuvugisha ibiti reka njye kuvugisha amabuye ariko rero akamaro bifite ngira amahirwe nsurwa n'amashuri abana amashuri yegereye hano nava Kigali nava kure mu Bugesera baraza bakareba ibiri hano kugira ngo mu by'ukuri rero igitekerezo twanze ko bizimira burundu. Ese abantu baje gusura hano barishyura bishyura ubuntu se bwabereye iki data umuntu yaguhaga inkuka mwirahira yagombaga kuvuga ngo uramuhangahe se niko ari ugutesha agaciro ibi bikorwa mukora kandi mbona bisa ntabwo ari ugutesha agaciro ni ukubiha agaciro karenze kandi karuta amafaranga ndakubwira kuko dufite umugani duheraho ikinyarwanda uvuga ngo ibintu by'agaciro ntibigira igiciro urabyumva nyirabahe ndabyumva cyane n'abandi babyumva ikintu cy'agaciro ntigira igiciro umuntu wagukunze akagukura iwanyu akakubyarira abana wamugurana iki wamugura ngahe wamuhangahe nta na kimwe. Ibi bikorwa biri hano uko mbona bisaba ubushobozi bisaba imbaraga haba imbaraga z'umutima haba imbaraga z'ubushobozi mu buryo bw'amafaranga haba ndetse n'imbaraga mu buryo bw'abantu ukenera kugira ngo ibi bintu bigerweho kuko ntabwo ntekereza ko ubikora wenyine n'imbaraga zawe wenyine ibi bintu kuki utabyishyuza kuko ntabwo umva ndagerageza kukubwira burya ku busanzwe mu kinyarwanda icyo umuntu akunda yagipfira icyo umuntu akunda kuki se umuntu akunda igihugu akakirwanira bakamwica akamena amaraso ye kubw'igihugu nanjye rero kuko nkunda umuco kuko nkunda u Rwanda kuko nkunda igihugu cyanjye nasanze ntaho nabinyuza uretse mu murage nanjye nahawe kuko narabyawe mbyarwa n'abantu bakuru nabo bantoza icyo kintu niga amashuri ndayarangiza ayo abandi biga n'ubu mfite masters mu bya politiki n'ubuyobozi urumva rero mu by'ukuri ntabwo nari naniwe gukorera igihugu nta nubwo nari naniwe icyo ariko nari mfite uburwayi bwanshegeshe bwo kubona ibintu nabonye ndi umwana ibyo nabonye mbyiruka nabonye ndi umusore nkabona birimo gushira bipfa bishira mu maso bituma rero ngomba gushyiraho akanjye mu kinyarwanda bavuga n'imigani burya myinshi cyane niyo twabuzemo ngo igiti umugabo azota agitera akiri umusore nanjye ubwo hari ibyo nateye nkiri umusore bishobora kumpa gusarura ako nsaruye nanjye nkazana hano badusigiye umugani n'ubu hari agasozi kari hirya hariya urenze akangaka uzi ko kitwa Rwangambibi kitwa Rwangambibi urenze hano urabona Ikambere agasozi kari hakurya kubatse inzu nyinshi
ariya ni rwangambibi kandi ni gahindurwa hisi. Ubwo icyo yavugaga yuko u Rwanda nta mbibi rugira, u Rwanda ari isi yose, ni u Rwanda rwanga imbibi, ntugire ngo ni ikindi. Rero ni ukuvuga ngo niba yarasize icyo kintu twagomba kukimenya tukagikwiza abantu, tukagikwiza abanyamateka baranditse. Abanyamateka bandika ibyo bashaka, bandika ibyo bashyigikiye, bandika iki byose. Barakoze, ibitabo birahari, n'abandi baragerageza. Urabona ejo bundi twarasuwe dusurwa n'abantu b'abanyabugeni benshi bari bagiye Huye mu iserukiramuco, baragerageza. Ariko nicyo nshaka kuvuga ko mu by'ukuri bigaragara ko mu by'ukuri wenda imbaraga zirimo kuvuka ubu, wenda hari icyo zizageraho. Ariko benshi baza hano bakanyura hano bakabanza bakiga, tukabahugura, bakagenda bagakomeza. Ni byiza rero ko nk'ibi bintu byakozwe n'abana bize ku Nyundo ibubona aha ngaha. Nibyo rero navugaga, mu by'ukuri iki ni igisabo, ariko si inyuma y'igisabo hari iki? Inyuma y'igisabo hari byinshi cyane. Ni ikibazo gikomeye cyane. Hari uko uriya mutemeri upfundikiye witwa inzindaro, hari igitumi yuzuye, hari amata uzi uko yubaho, uzi acunda bagakuramo amacunda, bagakuramo amavuta, ngo iki? Urumva inka yari imari ikomeye mu Rwanda, nuko bayihinduye mwibahasha nk'uko nakubwiraga. Urumva rero mu by'ukuri twatakaje byinshi mu gihe umuco wasibanganije, ugaterwa ibitero, ukagabwaho ibitero ku buryo bashaka no kuwusiba rwose burundu. Ariko twagerageje nk'inzu ivuze byinshi mu Kinyarwanda. Tuzagaruka burya kubasura kose kugira ngo tuvuge by'umwihariko kuri ino nzu mudusobanurire. Mwanahoze muvuga igitabo, muvuga inkingi ya Kanagazi, muvuga ko twicaye mu irebe ry'umuryango. Hanyuma mwadufasha abantu badukurikiye yibuze mu bikoresho biri aha ngaha, nubwo hari ibindi bisobanuro biri inyuma y'ibyo bikoresho, ariko byibuze babikubita amaso babirebe, mutubwira wenda muti iki n'iki cyakoreshwaga ibi, hanyuma tubafashe kugira ngo babimenye. Ntabwo bibarije kuko biranditse, bigiye twandikaho impapuro amazina ya buri kintu. Biroroshye cyane, biroroshye rero ku buryo uwo ari we wese yabibona rwose, akamenya icyo gicuba, akamenya iyo nkangara, akamenya iyo ngabo, akamenya byose biranditse. N'uwo muvure urahari n'ibiki, ni ibintu bihari. Murakoze cyane. Ubwo biraza no kutworohera ko byanditse byanga bikunda hafi ya twese mu Rwanda, nubwo atari twese ariko abenshi bageze mu ishuri n'abatageze mu ishuri barabasobanurira. Nihe nama mwagira abakuru bangana nk'amwe badafite imbaraga zo gusigasira uyu murage dukomora kuri mwebwe, ndetse n'urubyiruko n'umuryango nyarwanda muri rusange n'igihugu muri rusange? Umva, ni ugushishikariza abatwumva kugira ngo bashobore kwita ku byo twatakaje. Dufite ububasha bwo kubigarura. Hari abaje babohora igihugu, baritanga, bamena amaraso kugira ngo igihugu kibohoke. Natwe rero dushobora kubohora uyu muco wabaye ingaruzwamuheto, ugasanga bigiye mu bakoroni, ugasanga bigiye mu mashuri, ugasanga bigiye mu nyungu, bigiye mu ugasanga rero icyo gihe rero barakubwira ngo umugabo umwe agerwa kuri nyina. Bishatse kuvuga dushyize hamwe, umugabo umwe agerwa kuri nyina, umugabo umwe ntacyo aba amaze. Abashaka abandi bagashyira hamwe kugira ngo nidushyira hamwe mu bumwe bwacu bw'Abanyarwanda dufite, dushobora kugera kuri byinshi mu gutunganya uwo muco, ugashobora kugira ngo wongere wigishwe, ugaragare, ubupfura buvugwe, ineza ivugwe, umubano uvugwe, ibintu bigaruke mu nzira ya nyabyo. Imiryango ibane idahujwe no kubandwa, idahuje no gukuraguza cyangwa n'iki byose, ariko bihuje naho tugeze.
murakoze cyane ndabashimiye cyane rero twari tuhageze n'urubyiruko tugira ngo tubasure turebe uko rwose twahoraga tuhatambuka tukagira amatsiko kandi koko nk'uko mwabitangiye mugira ngo mutere abantu amatsiko hateye amatsiko pe ntekereza ko tuzanahagaruka nzashishikariza urubyiruko n'ababyeyi nkanjye n'abandi bakuru nkanjye tugafatanya twese kuko imbaraga za buri wese zirakenewe baradusura pe turusheho rwose gusigasira baraza rwose hano ni byiza kandi mufite n'umwihariko ukomeye wo kubibungabunga mu buryo burambye wabona kiriya gisabo buriya cyangwa se nk'iyi ntebe intebe kumbwira ko ari ibuye cyangwa se kiriya gisabo kumbwira ko ari ibuye byose ni ibuye bira umuntu abona cyakabaye ari igiti cyangwa se cyakabaye cya cyatsi cyavagamo igisabo uruyuzi ni ubundi bwenge n'ubundi buhanzi ukomereza aho rero kandi ntekereza ko inzira mwatangiye atari mbi ari nziza cyane turabishimiye murakoze cyane natwe turabashimiye ikaze urisanga haba nijoro haba ku manywa haba ku gicamunsi haba inyana zisubiye iswa nakubwira iki murakoze cyane umugoroba mwiza namwe mvuga iki ndeka iki yemwe bantu twabanye muri kino kiganiro ko umuco wacu w'u Rwanda ufite ubukungu buhambaye buriya ngo utaganire na se ntamenye icyo sekuru yasize kuganira n'abakuru bituma hari ibintu tumenya tutari tuzi kuko igihugu kitagira umuco kiracika ibi ngibi ni by'abakurambere bacu nimurebe nk'iyi nzu kugira ngo bagire igitekerezo cyo kubaka iyi nzu mu buryo bw'ibuye kandi uyirebye wagira ngo isakaje imiseke nk'uko babikoraga mbere kandi ntabwo ari imiseke ni ibuye murebe uru rusyo murebe umuvure ibi byose turi kubona wagira ngo ni igiti ariko ni amabuye ariko se nyuma y'ibi bikoresho inyuma yaho hari ikihe gitekerezo nk'uko yahoze abitubwira tugira umuco rero twazanye n'urubyiruko bishimye babajije bamenye basobanukiwe ndetse bazanagaruka tuba dushaka kugira ngo byibuze abanyarwanda bamenye ndetse babashe kwiga kurushaho birakenewe ko tumenya aho tuva tukamenya n'aho tujya rero reka dusoreza ikiganiro cyacu mbatera amatsiko uzifuza wese ko dutemberana tukajya kureba ahantu hari ibyiza nyaburanga ahantu hari ibintu byose bigaruka ku muco kugira ngo twige kurushaho ni ukuri rwose turahari mu kiganiro umuco mu iterambere nadusoreje ikiganiro cyacu naho ubutaha ndi Nyirabahire Marie Constantine.